international gatulika igiye international natwa maroko kundi pasta kundi musuko wa Yesu nitaje yitu Yerusalemu abana hosiana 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 natwa tugiye kuzamura hosiana tumwambia mitana kosi tumihaya gatshiri bisa kufata ni shati satani seje benshi mutafati tumihaya kosi Oh,
kuririmba hari ano twakirirwa hari ano twakirirwa z'ubusinzi hari ano twakirirwa z'ubusambanyi hari ano twakirirwa z'ubukene hari ano twakirirwa z'ubutindi hari ano twakirirwa z'ibisuzuguriro hari ano twakirirwa z'imivumo aho naho amaze guhambwa mu gituro marika y'abamama murabona biza cyane muri iyi niyo mpamvu nawe hafi iyo tuza kubyara turebwe abagabo reka rukwiye twica abana tubyaye ingari kuri turya twita imana itarabuze ariko imana yarebye isanga ari mu mugore kubyara umwami yesu kirisitu kandi yaraje kubwanjye nawe Tugira agahinda tureka gusabana na Yesu tugasabana n'isi
iki gusambana n'umwana andika ku kamba ndabivuga nihuta cyane ntabwo ya kabiri imana yambwije akakubatera ndagira ngo ubyandike kugira ngo nujyana mu rugo nabaza kubisubiramo ntabwo ya kabiri mwe gusoma ijambo ry'imana ndetse no kurishyira mu bikorwa ntabwo ya mbere ni ugusabana na yesu ntabwo ya kabiri imana mbwe mubwira ni ugusoma ijambo ry'imana warangiza ukayishyira hehe mu bikorwa niba ari kubwira gukizwa ugakizwa niba ari kubwira gusenga ugasenga niba ari kubwira kwizera ukizera niba ari kubwira kwihangana ukihangana niba ari kubwira kudasambana ntusambane niba ari kubwira gukunda umugore bakunda umugore wawe niba ari gukunda umugabo bakunda mbese ijambo ry'imana icyo rikubwiye ukabikora warangiza ukabigenderamo ibitanda tuzahura na cyo ariko ugize amafaranga wabera ntabwo yakora inyungu kugira gute no gusabana yose iya kabiri ni ugusaba ijambo warangiza ukabishyira hehe imana iguha umugisha ntabwo iya kabiri ntabwo iya gatatu warara ni ukuba mu nzu y'imana kuba hehe intambwe ya gatatu kuri uyu munsi kwa pasita njye nkwigishije intambwe ya gatatu no kuba mu nzu y'imana bwana sipesa bwana sipesa intambwe ya kane yego izi ni intambwe zizagufasha kubana na yesu kirisito umuntu uri hafi nadusabere igitabo cya befeshe igice cya mbere umurongo wa cumi na gatanu ihute pasitariyani abefeso igice cya mbere umurongo wa cumi na gatanu kuba mu buzima bwo gusenga iyo umuntu abaye mu buzima bwo gusenga iyi ntambwe nuyibamo imana izaguhindura amateka iyi ntambwe nuyikomeza wa mukobwa we kuba mu buzima bwo gusenga kugira ngo ibyo imana yakubwiye ibashe kubigusohorera ibashe kubigusohozaho nuko ugira igihe cyo kubana n'imana mu gusenga mu kwibwiriza mu kuramya mu guhimbaza ibidashoboka ntibidashoboka ibintu bituma imana ikora vuba mu buzima bwawe abefeso rimwe cumi na gatanu maze kumva uburyo bwo kwizera umwami yesu mugakunda abera bose mwarangiza mugakunda abera bashimira imana urudaca n'abantu babashimira urudaca nabasabira uko nsenze nanjye rero mbasabira uko nsenze iyo dusabiye uri muri kirisitu yesu ugendera muri yesu ntibigishe ikigirango reka mbwire ikintu uzakora hanze ya yesu icyo uzakorera muri yesu kizatembera kugira ngo imana y'umwami wacu yesu kirisito ariyo data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume kuyimenya mu maso y'imitima yanyu abone uko ameza mumenye ibyo mwirindirwa ntiyabahamagaye mumenye n'ubutunzi n'ubwiza bw'ibyo azaragabera rekera hamwe n'ose mu matayi makumyabiri na gatandatu cumi n'icyenda mu gihe akihashaka umva iyi ntambwe yesu ashimye cyane yesu ashimye cyane andika n'iyi ntambwe intambwe ikoresha kubabarirwa ibyaha byawe ni ukugira ubucuti bwawe na yesu nawe uri mu rubari hagati intambwe iguha kubabarirwa ibyaha byawe ni ukugira ubucuti bwawe na yesu ntabwo ndi muntu ubari hagati iyo uri inshuti na yesu iyo wakoze icyaha kugira ngo wakosheje igituma abantu baba mu byaha bituma bakabipfiramo bataye inshuti na mesiyo iyi pasika igusigira ubucuti bwawe na yesu iki kimwe kigusigira ubucuti bwawe na yesu uko ukunda umugore wawe urenzeho ukunda yesu cyane uko ukunda umukobwa cyane urenzeho ukunda yesu cyane uko ukunda ibiryo
kukutakasa ni gusaba abimufitiye imibabaro yawe yose yasabye kunyirangiza itabantu bakuvuzeho ntibigutere ubwoba kandi icyo yesu yavuze cyagira mu masezerano iwari wasanga wamera Thank you.
mushire ko umugore wa ntakubwira umugore wa ntakubwira iya bahuje yari ko mubeka iya ko iyo yari ko mubeka I'm gonna make you mine.
kereka na yuti aduna magambo meshi aya ndaza ni kuzazi ime na rapi ukweni kusikole yeza shimeta yeda ati kusesereka yuta ati ati kutuani sacha nisho kancheza kusambanya kancheza kwa kancheza kutenda aita kutengo sisi kutenda irinde yuta mukoka irinde yuta ngorumpa ngichina nyeza tereka na kukunda na kukura mikalisi lewa mukoka ila tereka na kukundo wa hiki ya baba anga wa he niba hangi niba anga ya babu kwa hachi kuitira bika isina kuyoshi niba rumu mkukura mkukura mwa mwemeza nye kwa mkunda mkukure kja Arimara kushaka kumbu. Ngona na sinzi ye. Ngona na mwena pindi nze. Nifatela wama yukusa. Ngona mwena sinzi. Eleka nao kani kwa mama. Yesu mugire icyizere.
nanjye ngiye kumuhamagara mwereke ibyifuzo muzabiri kandi arabisubiza. Haleluya. Let's go.